Tararara, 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 pam pam parara, tararara, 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 pam pam parara. Twongeye kubasuhuza inshuti za Lava TV show. Ibisanzwe dusanzwe tubagezaho indirimbo za gospel ku bantu batandukanye, kandi turacyakomeje niturahagarika, turacyakomeje kuko turacyakora umuvuno mushya buri munsi. Okay, kuri uyu munsi nanone tukaba turi kumwe n'undi muri hanzi muririmbyi wa gospel, indirimbo zihimbaza zikaba ziramye Imana, zikaba ari zihimbaza, akaba aricyo kintu twiyemeje nka Lava TV show kuba aricyo kintu twitaho cyane, kuko hari abantu benshi tugera dukata tureba tugasanga nta bantu bajya bakora indirimbo za gospel ngo baziteho baziha umwanya. Gusa kuri uyu munsi nka Lava TV show tukaba twifuje kongera kubagezaho izindi ndirimbo za gospel kandi zigiye zitandukanye, tukaba tugikomeje nta byo guhagarara rwose, umurimo w'Imana ugomba kugenda neza. Okay, ngiye ngubu uri kuvugira kuri microphone ni Alex Nshimiyimana, abingu turi imbere bamwita murakoze, nitwa Miriam. Okay, Miriam, uri kwiyumvute kubuze ugarutse kuri Lava TV show? So guys, murakoze kubangarutse kuri Lava TV show. Ni ikintu muri make kinejeje, gishimishije umutima wanjye, sinzi uko nabivuga nyine. Okay, uko nsanzwe mbizi ufite abantu bagukurikirana bakunda kumva indirimbo zawe, benshi barakuzi. So icyo nashaka kubaza ni nk'iki wababwira ubasuhuza, ni nk'iki wababwira muri make tutaratangira? Ikintu nabwira abakunzi banjye bankurikirana nuko nanjye nishimira cyane nkanabashimira kubw'umuhate bagira wo kunkurikirana, kandi mbabwira ko tugifite ibindi bikorwa tugomba gukora byinshi kandi bizatuma barushaho kwishima. Ubwo rero muri uyu mwanya nifuje kubasuhuza mbatura aka karirimbo. Abagenzi naho bababazwa ntibazayoba, nubwo yaba umwana muto azagerayo. Abagenzi naho yababazwa ntibazayoba, nubwo yaba umwana muto azagerayo. Abagenzi naho yababazwa ntibazayoba, Wow. naho yaba umwana muto azagerayo. Wow. Okay, none Miriam, ufite ijwi ryiza kandi sinjye gusa ubikubwiye, ndakeka ubyumvishe kenshi ku bantu hatandukanye. Inshuti zanjye zaranyandikiye kuri WhatsApp, hari n'ikizinyandikira zimbwira uti umukobwa afite ijwi ryiza, kandi n'ikiganiro cyaciye ejo bundi, bamwe n'abavugishaga bakambwira uti umukobwa afite ijwi ryiza uzamukurikirana gutya. Avuga uti rero ko abantu ufite abantu benshi bakurikirana kandi baba bashaka kumva no kumva ubutumwa bwiza bwawe, ntabuze iti umukobwa uko byagenda kose nk'umuntu nyine ubwo ufite ijwi kandi baba bashaka kumva amagambo asohora uburyo aririmba neza, reka mugarure then bagire icyo bamukuraho kindi. None nk'umuntu ugukurikiranye ugukunda ntaramenya nyine ngo ukora iki, ibintu nk'ibyo, n'iki wakwivuga nkawe Miriam? Urinde Miriam, gutyo bisobanuye nyine uba uriwe neza abantu bagusobanukirwe. Murakoze. N'ubundi amazina ni Miriam. Ku bintu bigendanye n'ibyo nkora mu buzima busanzwe, ibintu nkora nkora bwa artiste nk'ibisanzwe, ariko cyane cyane ndi umunyeshuri, ndakeka ari ibyo ngibyo. Okay, Miriam, okay, utangira kuririmba, mbese byatangiye ute kuririmba kwawe? Niki cyaguteye kumva ko waririmba kandi indirimbo uririmba zigatandukana n'izo tuza hanze? Ni iki muri make cyatumye ukunda ikintu bita kuririmba indirimbo za gospel? Muri makeya kuririmba indirimbo za gospel akenshi cyane usanga hari igihe nk'umuntu
aba ari impano yisanzemo muri makeya. we yaraje iti kujyamo ngewe impano kuririmba gospel ndakeka ni impano, ntago mbikeka, ni impano nahawe n'Imana. Ubwo rero kuririmba gospel, kera ndi umwana nigeze kuririmba akaririmbo no kavuga gute? ako karirimbo kavugaga kuntu ngo twibuka Yesu ku musaraba uko yabambwe. Sango karimbo twumva. Okay. Ibuka Yesu ku musaraba yababajwe bikabije, ibyaha byanjye n'ibyaha byawe nibyo Yesu yaziraga, maze arabambwa arakubitwa ikaruva razira wowe, ikaruva razira wowe, maze arabambwa arakubitwa ikaruva razira wowe. Naho ngaho irangirira. Urumva nyine ni gatoya sinyikibuka ako karirimbo nagahimbye kera. Okay, ubundi kwibuka gake gake nyine. Okay, samo yitubwira mu magambo makeya uburyo nyine ijambo kurindi iyo ndimba yashatse kuvuga iki. Hari uburyo ushobora kuririmba umuntu agakunda ijwi agakurikirana ijwi ariko ntasobanukirwa amagambo ntashake no kwitaho, ariko biba tushyiramo no mu magambo ku mayandi kugira umuntu nyine uri kutwumva ushaka kumva amagambo adakeneye wenda sound. Urabizi ko harimo abantu baba batandukanye, aho bakeneye beat, hari bakeneye ijwi, hari bakeneye amagambo, umva baba batandukanye. Biba byiza rero wadushisha no mu magambo make uburyo bivuze. Indirimbo yavugaga ngo ukuntu ngo ibuka Yesu ku musaraba yababajwe bikabije, ibyaha byanjye n'ibyaha byawe nibyo Yesu yaziraga, maze arabambwa arakubitwa ku musaraba azira wowe. Nuko nyine iyo umuntu ari kuririmba bintu arabiririmba akabisubiramo, ariko muri make nicyo ayo magambo y'indirimbo ashatse kuvuga. Okay, mu busanzwe Miriam uririmba amajwi angahe? Wenda okay, ngewe bitewe nuko nagiye numva ku bantu bagukurikirana bambwiye uburyo bambwiye kurimba amajwi abiri. Okay, we mu busanzwe bwawe urimba amajwi angahe? Abizi yuko muri minsi soprano z'abakobwa zo zarazimye pe nta naho tukizumva, yaba amajwi yabo nyine yarabuze. Wowe ko cyane shaho rwose reka nkubwire soprano z'abakobwa ntago zabuze. Hari n'abantu baririmba ugasanga soprano barazifite, soprano zo zirahari ko zikaba zihishe. Ntago zihishe, zirahari. Ku kigendanye n'amajwi ndirimba, ndirimba soprano nkaririmba na alto, ako andi majwi yose nshobora kwiyaminiyamo nkaririmba na tenor byose. Urumva ubwo abantu bambwiye amagambo rero ni ibihuha kuko uko ibintu bambwiye arambeshye, ariko ndumva nabo bashobora kuba batarakubeshye wenda, ahubwo bitewe n'abantu tuba twararimbanye wenda ashobora kuba ati umuntu aririmbira ijwi n'undi iryo ngiryo ntabwo bashobora kuba barakubeshye. Okay, nose urimbira muri korali. Okay, mu busanzwe ubundi art yawe ubukorera ubwariti bwawe nyine ukora muri korali. Ushobora kuririmba muri korali cyangwa uririmba ku giti cyawe ariko utarimba muri korali, donc cyangwa ufite amabande uririmba muri worship team bitandukanye. Wowe art yawe cyangwa byose ubikoreramo? Mbajije ibibazo byinshi ako ngiye kubihina muri make gukora samari. Okay, ngewe ahantu nkorera umurimo w'Imana muri korali
yitwa Baragwa Sengera ye kuri ADEPR Nationale mu mujyi wa Kigali cyane mu ntara ni mu mujyi wa Kigali ahandi mba no ku ishuri aho niga muri worship team muri korali ahandi ni muri Ahava Ministry ndakeka nyine abantu benshi batayizi hari n'abandi twakoranaga ariko bo ntago muri iyi minsi biri kubasha gucamo cyane tuzakomeza tumva ahantu hose nabashije kumva naho nabashije kumenya yegeze ahantu hose nabashije kumva naho nabashije kumenya hose ndi kumva hose ukorerayo hose. Okay, noneho ngaho tubwire muri make watangiye kuririmba ute niki cyaguteye kuririmba gospel gutyo n'abandi bitubimenye guys umuntu ashaka kukubaza ngo niki cyaguteye gutangira kuririmba gospel ariko buriya kuririmba gospel ntago wabyuka ngo wisanga uri kuririmba gospel n'izindi ndirimbo zose life song ntago wabyuka ngo uziririmbe ahubwo buriya biterwa n'umuntu hari umuntu uzikunze yumva yaziririmba akaziririmba akinspire akaziririmba ari n'umuntu ukunda kuzumva ubwo rero ukuntu nabyisanzemo nari nangiye kubabwira ukuntu kera ndi umwana naririmbye ka karirimbo papa arangije aravuga ati se iyi ndirimbo ni yawe ati yego wari warayimbese njye nari narayihimbye watangiye kuba umuhanzi mbese ukiri muto y'imyaka mito imyaka mike cyane nka 11 nkakomeza nandika indirimbo nandika ndakeka mfite indirimbo gusa warazisohoye ziranze se ndanakomeje biracyari muri process n'ubushobozi buke ni ikibazo ni iki mbese cyabite cyane amashuri yakuza kubikora kuko hari nk'abantu bavuze se ni ubushobozi buke iki kibazo ko hari n'igihe umuntu ashobora kuvuga ati kubwo umurimo w'Imana reka nshobore kumukorera indirimbo ibyo birashoboka baje ikibazo gikomeye cyane ariko gukora indirimbo bisaba ibintu byinshi bisaba umwanya wo kwicara ukabitekerezaho bisaba kumenya abo muzakorana bisaba kumenya igihe uzayikorera bisaba ibintu byinshi mbega yaba ari imbaraga z'igihe n'imbaraga z'amafaranga mu cash byose yego okay nose muri make okay nkawe Miriam dusanzwe tuzi tubona kuri Lava TV show inshuro nyinshi ni ikihe kintu kibura muri ibyo byose kugira ngo ukore indirimbo cyangwa ari byose bibura kuko hari igihe ushobora kuba ufite umwanya ukabura kimwe ukabona ubushobozi ukabura umwanya ukabura hari birumvikana ko hari ikintu kimwe mu byo ufite bibura so reka nkubwire rero kugira ngo umuntu akore indirimbo ni ibintu bisaba imbaraga yaba ari iz'amafaranga yaba ari n'imbaraga z'abasapota n'abandi bantu abo ari bo bose ubwo rero ikintu cyiza ikintu ndi kubona cyo ikintu gituma naba naririmba indirimbo nta buryo ndabona bufatika ku mpande zose igihe cyo iyo nyibonye ndagikoresha neza ariko n'ubushobozi bwaboneka nkakora none se muri make nka Miriam maze gukora indirimbo zingahe umaze gukora nk'indirimbo zingahe ubushobozi bwawe buke mu bushobozi bwawe buke birumvikana ko ubushobozi atari bwinshi uko bishobotse ugiye gukora indirimbo umaze gukora nk'indirimbo zingahe wayikoranye nande niba ari n'umuntu wigeze kwikorana nawe umaze gukora nk'indirimbo zingahe muri make maze gukora indirimbo 2 ziri kuri channel ariko hari n'izindi ngenda nkora nkaba naha abantu batandukanye okay none se Miriam indirimbo zose warazikoranye cyangwa ari umwayi mwakoranye indirimbo hari indirimbo iri kuri hano kuri Lava TV show nakoranye n'uwitwa Remy neza niwe twakoranye
yitwa Ndakinguye, asa nkaho nyine indirimbo habayeho ubufatanye ku ruhande rwe runini cyangwa rwanjye. Okay, none ni iki wavuga kuri Remy muzi wiki? Icyo muziho? Okay, Miriam, umuntu bita Remy mwakoranye indirimbo yegera iramenyekana, abantu benshi barayizi. Then icyo nakubaza ngiye kuri nge ku ruhande rwanjye, ni icyo umuziho, ni icyo wamuvugaho nk'umuntu mwakoranye indirimbo? Dushobora kubona mu ndirimbo tukabona uriye yitwa tukabona umuntu ukijijwe, ariko ku rundi ruhande yitwara nk'umuntu udakijijwe. Ese wowe ni iki wamuvugaho? Ikintu namuvugaho muri rusange, Remy se Remy ni umuntu uvuga ese ko mbona buzi icyo umuvugaho. Ni umuntu ukunda kuba sociable cyane, muri make arisanzura muri make. Ikindi nyine ikintu yishyizemo aba yakishyizemo. Mu bintu bigendanye no kuririmbaho pe nyine aragerageza akumva umuntu bari kuririmbana, akagerageza akaniyongeramo imbaraga muri make. Komeza nta kibazo. Ikindi kintu namuvugaho ni umuntu mu kuririmba ubona afite confidence zatari. Mbese muri make aba afite confidence. Ni umuntu wiyemera ku confidence ni umuntu uri ku confidence tutabaho. Araniyemera se buriya? Ashobora ariyemera byo, ariyemera. Okay, muri make bivuge neza abantu bimenye, kuko hari abantu hano bari kwibaza ati se uyu muntu uririmba aniyemera, ubwo muntu nuwe? Cyangwa nuko abantu bose kwa kundi biyemera? Wenda uburyo nabisobanuramo mu kuririmba ko yaba ari confidence yabyo, uko yaba aririmba kose avuga ati nta wundi mba ndirimbira n'Imana mba ndi kuririmbira. Ni muri ubwo buryo nyine. Muri make nubwo yirekura akavuga gutyo akagira nk'ubundi n'ubundi, ariko nyine ni umuntu ukunda Imana unayubaha. Akunda Imana, kubaha n'abantu. Okay, muri make wowe uburyo uri kubisobanura, kubisobanura yuko ari umuntu wubaha Imana ndetse uyikunda kandi akayumvira, ahubwo nyine wenda okay turabyumva kazi kuririmba nk'uko wabivuze. Ikibazo noneho cy'amatsiko nshaka kwibaza, ese nubwo azi kuririmba akorera Imana? Wenda ko uririmba udakorera Imana? Wenda ntawagera imirimo y'umuntu, kuko mbibona akunda Imana aranayikorera, arayumvira ndetse aranayikorera. Okay, ndasaka yuko noneho uvuga kuri Remy muvugeho ibibi bye, ko wamutugeho ibyiza bye, gusa nta bibi bye tuzi. Ako njye rero uri kumbaza ibintu numva ntashaka gusobanura. Nanagusobanuriye kubwira kuvuga ati jya imbere y'umuntu uvuga ibibi bye, jya imbere ya kamera uvuga umuntu ibibi bye n'ibyiza bye. Okay. Nabikubwiye. Okay, muri make niwe udashaka kuvuga nta kibazo. Oya nagaruko nashaka tugeze kuri nta kibazo, reka tuhataruke kugira ngo wenda atazanabibona karakara cyangwa akiyumva nabi. Owe noneho ikibazo twaba tugiye kukubaza kindi, umuririmbyi yamenyekanye, ikibazo kindi ngiye kubaza. Okay, tadusobanure neza ngo dusobanukirwe mu kuririmba. Ese ijwi rya mbere warimenye ute, byatangiye ute kugira ngo ijwi rya mbere urigereho wumve ko urishyitseho neza? Ni abantu bagiye bagushima barakubwira uti gutya iri jwi rikurimbika neza, cyangwa hari ubundi buryo byagenze? Ijwi rya mbere ushatse kuvuga soprano? Soprano ni natire, niko navuga. Ni nature. Nago navuga ngo ijwi rya mbere nago navaho nagiye kuryiga. Nge nagisanzemo. Okay, korali ya mbere wabararirimbiyemo ni iyihe? Korali ya mbere naririmbiyemo kera, korali yo muri Ecole Dimanche, korali y'abana. Okay, iyo korali se wabayukamo nk'indirimbo imwe kuri zaririmbagamo kugira wenda twumve ko indirimbo z'abana n'undi waziyoberwa? Indirimbo z'abana ziba zisa nk'iki buriya nka comedy se?
oya ziba zisa nk'iki. nuko nigeze gufata urugendo njya mu majyepfo nsanga indirimbo turirimba muri korali yacu isa niyo aho bari kuririmba. ubwo se bivuze ngo iyi korali y'abana yanyu i Kigali yari yayibye cyangwa bari bayibye? nyine kora indirimbo za korali z'abana ntago Zirasangirwa. bisaba ngo bakeneye ibintu byinshi cyane. umuhimbyi Aho byava hose. wa hatari iki apfa kuba nyine ari indirimbo ifite ubutumwa. aho yava hose. indirimbo aho yava hose nyine ari Imana. aho yava hose upfa ari Imana yo barayakirana. Mbese nta kuregana kunabamo nka bino bya YouTube baba bavuga ngo bari indirimbo abandi bose baguha. Gusa hari abana baririmba indirimbo kumva bayisohoye ako indirimbo nyinshi hari iyo wibuka se twagiraga indirimbo y'abana yitwa nshobozwa byose na Kristo m'imbaraga, nshobozwa byose na Kristo m'imbaraga, ntacyo nzatinya kuko ari kumwe nanjye, ntacyo nzatinya kuko ari kumwe nanjye, ndamukunda. ubwo bahitaga batubwira ngo ndamukunda mujye muhita mukunda. ubwo hari abahita bavuga ngo ndamukunda bagakurura. hari n'indi twari twifitiye bivuga ngo abana b'Imana tuzibera mu ijuru kwa Data, tuzibera mu munezero, nta kwifuza kuzabayo. mbese nshuti witeguye ute kuzazamuka gusanga umukwe, ko mbona benshi barimo kunanirwa, mbese wowe witeguye ute? ubwo twabaga dufite nk'abantu batwantonera twabwiye ati mwebwe sipurano y'abahungu bafite imbaraga muzajya muhita avuga ngo abana b'Imana. gakore numve ko nanjye nagakora ku kantu numve. we nyine ni ndirimba abana b'Imana tuzibera, uzajya uba abana b'Imana, noneho nurangiza uvuge nitugera kuri refre mbese nshuti yiteguye, tuzajya uba mbese nshuti. twagiye nyine nyantonera ntabwo mwumvishe neza. baba mute abana b'Imana abana b'Imana. okay, mbese nanjye mvuga ngo abana b'Imana, noneho nawe urahita ukomerezaho. nanjye nkomerezaho mbese nshuti mbaze wituma mbese nshuti. dite tuzamura amaboko twese. twagiye abana b'Imana. urumva ntabwo wabishobora. biragoye, izo ndirimbo zo ziba zinagoye ko hari ibintu by'abana rega biba bitandukanye by'abantu bakuru. Igihe hajemo ubushera ubwo urumva biba bigoye nyine. none se muri make wari dirijase, wari dirijante, wari perezidante, wari inde muri iyo korali? nari umuririmbyi usanzwe ako nigeze no kuba dirijante nyine muri korali. muri korali yihe yahe? ya Ekodimu, Ecole Dimanche. muri korali y'abana. wadirijeho nk'icyumweru, ukwezi, imyaka? ko hari igihe ushobora kudirija n'isaha imwe ugahita wumva byabaye. ntabwo nibuka igihe byatwaye ariko naradirije pe. uradirije? none se nanjye wabaye nk'undirijaho nkumva yuko biri buze. ahubwo uziye ndirimbo mbwira nk'indirimbo. ngewe nko ku ruhande rwanjye indirimbo namenya ni nkeya pe, niyo mpamvu nanjye nari bubitindeho. none se utangira mu kuririmba biyumvisha ute? mu gutangira kuririmba kwawe kugezana n'ubu ngubu, itandukano washyiramo hagati by'imyumvire, uburyo wiyumvaga n'uburyo uyu munsi uri kwiyumva, ni irihe tandukano washyiramo ukavuga uti mo hano hagati harimo ikintu bita itandukaniro ririmo,
hagati y'uko naririmbaga nuko naririmbaga hari inzira naciyemo kugira ngera ahanyu ngeze, hari inzira naciyemo kugira ngera gutyo. Ni iki cyabitembe se ni ikihe gitandukano uri kumva hagati cya watubwira hagati ryabaye n'ibyashize n'iry'ubu ngubu? uri kumva zitandukanira se uburyo bya kera byari bimeze n'iry'ubu? kera umuntu yaririmbaga avuga ati reka njye kuririmba ndirimbira Imana. Ariko ibihe bigenda biza navuze ati se nta kuntu najya ndirimba nkaririmba bitagira umupaka, bikaba byajya kuri social media kuko zaradufashije. Hari ukuntu kera twajyaga tureba CD z'amakorari tukareba iz'abaririmbyi hafi aho ngaho nyine. Natangiye kubitekerezaho mvuga ati se nanjye nta kuntu nagira CD bitewe nyine n'indirimbo nabaga ndi kwandika. Okay, uwo nguwo ufite nka CD ebyiri niko numva watubwiye. Ufite CD ebyiri? CD ntago nzi ibigendanye na CD. Ako okay, nk'umuntu ushaka kumenya byinshi kuri wowe yagushakira kuki hehe? Ariko ndakeka kuri Lava TV show kunze kaboneka cyane cyetse ho hari iri watakuze. Kuri Lava TV se wahambonera kuko ni uhora byongereho kuko urahahora kuri Lava TV ndahahora. Urahahora ni nakagaruka ko wowe uburyo twakwita nk'umuntu uhoraho nyine nyirayo, ni nk'ari nyirayo neza, kuko uburyo uhora kuri Lava TV show bivuze ngo ni wowe kabisa. None se mu miririmbire yawe ni iki wagira inama nk'abantu batazi kuririmba? Niye nama wabaha ku bijyanye no kuririmba? Kuko wowe ushobora kuba ufite ubumenyi bwinshi, hari umuntu kukureba muri aka kanya tuvugana akaba ataramenya uburyo baririmba, ataramenya inzira yabicishamo kugira amenye kuririmba. Ese ikintu cya mbere ubundi umuntu yashaka kumenya kuririmba akabanza kumenya ni nk'igiki? Umbajije ikibazo gikomeye ko buriya sintekereza ko wenda abantu bagendanye b'abaririmbyi bagenda bari muri step zitandukanye, mu ntambwe zitandukanye. Ushobora kuba wenda intambwe ndi uyu munsi nzayirenga cyangwa nkiri munsi cyane. Nanjye muri make ntabwo ndagera ahantu mvuge ngo ndi excellent, ndacyari mu nzira. Abo bagenzi banjye nyine bari inyuma nabo no gushyiraho umuhate mu gushaka kumenya kuririmba nk'uko nanjye ndi gushyiraho umuhate. Ntabwo ndaba excellent cyangwa ngo birambemo cyane cyangwa mvuge ngo ndabizi cyane, ndacyari mu nzira. Okay, wowe mu kubimenya se ni iki cyagufashije kubimenya? Cyabineye kubimenya sinavuga wenda ngo nashyizeho umwete. N'iki kuririmba ni ibintu byizana mu muntu akabyiyumvamo, kandi na feelings yiyumvishemo. Ubundi cyambere ni ukubyiyumvamo. Okay, nawe bitangiye byiyumvamo? N'undi acyabyiyumvamo. Okay, muri make ngiye uburyo nabibonye umaze kutubwira ijwi rya mbere uko warimenye, ariko ntago turamenya ngo irya kabiri warimenye ute. Rero ugusoza kwacu ndifuza ko wabwira abantu mu kumenya kurimba ijwi rya kabiri se byagenze ute? Ko mbizi yuko soprano wenda hari abantu bagenda bayimenya, muri make ni ukuyagura kuko ubusanzwe urifite. Ndashaka kumenya irya kabiri ryo ni gute warimenye? Arutose kwiririmba kera numvaga mfite amatsiko. Twaba turi nko muri korali y'abana batoya, hari umuntu ushinzwe kubitwigisha, nkajya ngenda joininga nisanga nararimenye. Okay, nicyo ngicyo wabwira abantu. None nk'abantu bagukurikiranye kuri Lava TV show ni iki wababwira? Muri make ni iki wabasanganyiza? Ni iki wababwira nyine cyabatera guhora iteka bakomeza gutegereza? Icyo nababwira inkunga ya mbere dukeneye
ku bafanizi bacu cyangwa abantu badukurikirana Mm. nuko batwereka yuko batwishimiye cyangwa turi kumwe muri makeya. Ikindi nuko tubizeza ko mu minsi iri imbere hari ibintu byinshi twenda kubagezamo. Lava TV show dukora turi nka groupe y'abantu batarenze batajya barenga 2 muri makeya. None nka Lava TV show twebwe abayikuriye twese ubwo muri make two twabyita, turashimira mwese umaze gukurikirana iki kiganiro n'abandi bose bakibashije kukireba n'abatabashije kugisoza. Mwese tubashije kubashimira n'umwanya mwakoresheje uko waba ungana kose mudukurikirana. So wayo utarakora subscribe waba ucikanwa n'ibiganiro byiza byo kuririmba, byo kubageza indirimbo za gospel nziza nk'izi ngizi. Bibaye byiza wakora subscribe ugakora kukazegera kugira ngo izi ndirimbo zigiye ziza uzibone mu ba mbere. Mu gusoza ndifuza ko nkawe Miriam wasezera aba Lava TV show abadukurikiranye, abagikomeje kudukurikirana, ndifuza ko wabasezera. Basezere mu buryo bw'indirimbo. Indirimbo nanditse ivuga ngo umuseke uzatambika. Reka nangire ndirimba. Kubw'umutima w'imbabazi Imana ifite, ni uzatuma umuseke udutambikira. Kubw'umutima w'imbabazi Imana ifite, ni uzatuma umuseke udutambikira. Umuseke uzatambika, umuseke uzatambika, ntimugire ubwoba, uzatambika. Kubw'imbabazi zayo uzatambika. Dore umucyo w'Uwiteka uzamurikira bicaye mu mwijima. Dore umucyo w'Uwiteka uzamurikira bicaye mu mwijima. Ndetse n'abari kure bose azabazana, abakuruzi neza ye ndetse n'amahoro. Umuseke uzatambika, umuseke uzatambika, ntimugire ubwoba, uzatambika. Kubw'imbabazi zayo uzatambika. Uwiteka abereye maso abamwiringira. Uwiteka abereye maso abamwiringira. Kubw'imbabazi ze n'umurava bye, bizatuma umuseke udutambikira. Umuseke uzatambika, umuseke uzatambika, ntimugire ubwoba, uzatambika. Kubw'imbabazi zayo uzatambika. Turabashimiye mwese mwadukurikiranaga kuri Lava TV show.
nakagaruka. Mwese turabashimiye kandi turabashimiye cyane. Nta kindi gisigaye uretse gukora subscribe tubaye utarayikora kugira ngo izi ndirimbo nziza tubasha kubagezaho umunsi ku wundi ujye uhora uzibona mu ba mbere. Imana iduhana umugisha. Tararara, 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 pam pam parara, tararara, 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 pam pam parara.